bisashimye cyane turabashuje barose mudukurikiye kuri Batorwa TV ayo n'umwanya mwiza n'umugura mwiza wakoramye Imana njye tugiye kubana abanyita Jackson tugiye gufatanya kuramya Imana kadusenge Uwiteka Mana nzima uri Mana ikomeye uri Mana ishobora byose naho ntiwasa nawe tugushimiye ubuntu bwiza bwawe tugushimiye kugirirwa neza nawe naho ntiwasa nawe Mana uri uwo kwizerwa Mana duhora hafi amanywa n'ijoro turakwinginze kugira ngo wongere kubana natwe wongere kutugirira neza twongere kubona imbabazi zawe twongere kubona imbaraga zawe imitima kakanye gukeneye kubone ibohoke tugiye kukuramya Mana ntaba ari twe tuvuga ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru ntaba ari twebwe tugaragara ahubwo wowe ugaragare ushyirwe hejuru kuri Mana nzima kandi ukaba uri Mana ikomeye mu izina rya Yesu Kristo Amen. Nta kintu mfise no kwirata nta n'ikindi nzi atarubuntu wangeretse nigoshima nigozirata na kintu mfise no kwirata na atarubuntu wangeretse nibwo shima nibwo nzirata mbega ubuntu butovugwa bwakuye
birahebuje uri guru mana uri guru mega ni deyo sanama kuri Bisha vamo se vami uri guru imirimo ya maboko yawe irahebuje uri guru mana uri guru imirimo ya maboko Fatu kuboko kwanje mazo ngeneshe unjano ngezaheza uiteka sinagira hongera nagufite mama ushaka kujana uhajaniwe Fatu kuboko kwanje mazo ngeneshe Unjano ngezaheza uiteka sinagira hongera nagufite mama ushaka kujana uhajane Amarira yanje atemba munda Amarira ndirimba ntagarayo mugani Amarira ndirimba nayibyishimo Ibyunkorera mana sinzuko nabisobanura Ibyunkorera byose birenze urugero amashimwe yuzuye amashimwe mu mutima amashimwe amashimwe ushimwe mana we ntiwaretse ngo nandangare cyangwa se ngo nsabirize urukundo n'imbabazi byawe byagumyemo ntawakwiringiye ngo wakorwe Noyo mose wambere indirimbo nsha Mana indirimbo imvuye ku mutima Amarira yanje atemba ajya mu nda Amarira nje ndirimba ntagarayo mu mugani Amarira ndirimba Ibyunkorera mana sinzuko nabisobanura Ibyunkorera byose
birenze urugero amashime yuzuye amashime umutima we uhabwa icyubahiro Mana utuma amashime yacu yuzura mu mitima tugushimiye kugirirwa neza nawe tugushimiye imbabazi zawe aka kanya tujyana turi kukuramya turakwinginze kugira ngo wongere kutugirira neza Mana imitima yose iboshwe wongere kwibohora mwami kuko nta wundi wabohora imitima iboshye nta wundi wadukiza agahinda dufite mu mutima atari wowe mwami ushimwe ushimwe uhimbazwe mwami kuko nta wundi wasa nawe izina ryawe rishimwe hejuru izina ryawe ryamamare wawe kuko ushobora byose nta wundi wasa nawe ndaje bwawe ndaje ubwirire neza ndaje numve icyo ubwira rya jwi ryawe ryo kurera ndaje neza ugutwubwire ngaho saborisha wakozoremo uwamereye cyo kubona ruwo kuzapfa umpinduro Mana wawe ndaje nshima haleluya ndaje bwawe ndaje ubwirire neza ndaje numve icyo ubwira rya jwi ryawe ryo kurera ndaje neza ugutwubwire ngaho Yeah.
Fiz amar.